Uri ahagana he? Ndi hano nyine, ni uko gusa njyewe nari ndimo ndigendera, mama wanjye yarantumye ubugoro, noneho mpita ntega umumotari kuko numvaga ari kure. Ngeze mu Biryogo mbura yamwishyura, we ahita ambwira ngo nimuherekeza ngurire ibiro nyine, ahita ambyogorera aho ngaho mu Biryogo yuwe, ahita anjyana imbere nyine. Mbona ndabye ku mukanda, mbona twa tunuza tuba twazamutse turenda twareze nyine. Ndamubwira ntihave, ntunkozeho, ntunyegere. We ntiyanyumvisha, ahubwo yahise abikorera icyo ngicyo, none umubiri wanoze. Ubwira reba reba undi muntu wo hafi aho, wibeshye nimero, ngewe ntabwo nkuzi gusa ari kumbwira n'izina ryawe se. Wara noneho uzi ukuntu nari narose ngo narose mbona nyine nashatse umugabo nyine yewe mwiza ubyibushye nyine ufite ibituza, noneho namurebaga hano nkabona yazanyeho inzobe y'ahantu hose nyine, ubu nyine byari uruhemure, nabonaga ari urwandiko. None reka nyine niyizire nzane n'utwanjye nyine, inzozi nzikabye. Gira ubanguke. Ubu kano kanya mpita nza niruka, sintegereze ko imvura ihita. Wonya ntiunyagirwe. Iyi nta kibazo, wandi wirirwa mama wawe arya ubugoro ngo mbumuzanire. Azabugutuma nuhagera. Woya reka kugira ngo anyakire ngo rwa data rwari rwagurishije ikibwana cy'ingurube nyine, gikuramo amafaranga umuhishyi, none nayaheshye ndayaku mu nzira nyine, nayo nunyemerera kuntwara ndayaguha yose, nanaguriyemo ubugoro mama wawe. Yohereze kuri telefone. Eh? Yohereze kuri telefone. Nyohereze kuri telefone tutarabonana? Sinakubwiye ko ndakuvugisha nimugoroba? Ubu ngubu kano kanya mbaribwa nyohereze, noneho ntegereze uze kuza kumpamagara. Ntase ndaguhamagaza iki nta mafaranga ariho? Yigo nta kibazo rwose, nta ribi, njyewe niyo niba ugira ntuza reka nze mpite nyashyiraho, sina ngombwa amaze kubona ko amazi atakiri ya yandi nyine, yuwe atangiye kunyubararaho nyine, we yahise akuramo umuvunamuheto, mpita nshyiraho, ndakinga nshyiraho intoki nyine, njyewe kubera ngira isoni nkagira n'ubwoba nyine, ndamubwira nisigaho, reka gutuma gahura n'umunyutsi. We nyine nta kindi yakoze usibye gukora icyari cyamuzanye, none umubiri wanjye neza neza wanoze, wacitse imbaraga, sinzi aho ndi buzibandwe nzerekeza, kuko yabishaje atambwira ngo nigende. Ahubwo ngwino nanjye mbisoze rero. Eh? Ngwino nanjye mbisoze. Ngusanga hehe? Sanga ku gisozi. Ubwo se uwo musozi ndawuminuka gute? Kubwira ngo rwa data rwagurishije ingurube nyine, kubera akantu k'irari nari nifitiye kerekeranye n'umugabo, amafaranga ndayaheha nyine, ndayakumunzura yose yose, ndayahinda nuko ari umurundo, none nyine waretse nkaza nkayakwihera. Sinakubwiye ngo uyohereze? Eh? Sinakubwiye ngo uyohereze? Nyohereze hehe, mu mwuka cyangwa mu kirere? Mu kirere, arangeraho. Nyohereze kuri telefone? Nta kibazo nyine, ndaje nyagushyiriraho, ariko nawe witegura uyu munsi ko agaho kagiye guhura n'umunyutsi. Sawa ye. Ubwo reka mpamagare mama ari mubwira ntiyirirwa nshakisha, nagiye kwishakira umugabo. Harya nakubwiye aho ndi? Oya, wambwira nitanza nyine nihuta. Mwiriwe. Nimubwire abangavu b'u Rwanda ko Nyiragahitira Official yahageze. Ubwo abasore baraza bakababeshya nyine, bakabinanuriraho, bakabivuriraho imikokwe, ngo ngaho ngo ni za basore barabakunda, baba baboshye. Ubwo arakwegera ngo mbanje ngo nsamuza ngo ndigatishaho, hoya jya tumubwira ko icyo ari gutekereza kitarakura, niyongera nakubwira umubwire ko ikigori kikiri imiteja kikijajata amazi atarakamuka, kitarageza igihe cyo guhungurwa. Naho ubundi naza akakubwira ubwo budoridori ukemera, azaza azagutera inda wangara, ntakakuzanaho ubuteshwa nyine aza kuguhaye. Ni nyine ntabwo wahandagiye, kandi ndashaka ngo uhandangira mpite nza nirukanka ticya nayiteguye ibintu byose nyine. Urumva ko ku ipfundiko hariho ikintu. Ubwo nugera muri gare ndaba nkureba. Woya igare yase ko amagare ari menshi. Yehe i Karongi. Wowe uri Karongi? Ya Karongi harya uba umaze nk'uri kwambuka ujya za Tanzania cyangwa mu Bugarama. Banza ari za Zayire. Za Zayire. Yu wongeye kujya muri Zayire nta kibazo nyine. None se ninde uri bunyobora aho ngaho? Urabwira umushoferi arahazi. Nta kibazo nyine ndamubwira. Witwa nda nyine? Urusatira. Urusatira. Hoya nyine. Wabwira izina ryawe nkagufasha, urabirintisha kubera. Woya jya mbwira aho uba uri hose ndaza nkwibwire, unareba akaga nahuye nako nyine uri kumbona imbona nkubone. None se washatse kwa muganga cyangwa ubuyobozi buri hafi aho ngaho ukaburegera? Urumva umuntu wafashwe ku ngufu ugiye n'icyo uza kureba. Oya reka nze nkwirebera. None se ko ubuze uko agira nyine nta kundi, reka niyizire nyine mfe guhungira ubwayi mu kigunda, n'ubwo n'ubundi ndi kugosorera mu rucaca. Kandi data yari yagurishije n'ikibwana cy'ingurube, amafaranga yasaguye anywera ndayakuzanira nayo. Uri mu Biryogo. Ubu ngubu nyine nabuze amajya n'amazi, nihagarariye aha ngaha mu Biryogo. Urumva nje kwirebera ko muri za Kigali harimo abasore nyine. None nyumvira nahuye n'uruva gusenya nyine, ndi kubona abagabo bo mu mujyi ari uruhehemure, noneho biragera ku basore bobo ni urwandiko burundu. Amasaha biragiye gushira nabuze umusore cyangwa umugabo. None waretse nkaza se nko kwisurira ko numva nawe ufite ijwi nk'iry'abagabo, nubwo numva ryenda gusatira iry'abakambwe. Ndaza kukuvugisha. Wajya mbwira nzi ubu ngubu nabuze aho njya. Ndakubwira. Wambwiye ubusa nkabaribwa nze ko tike nyifite n'utwanjye twose natuzanye ngenda. Nari nkubwiye ngo Nyiragahitira uramuzi. Nyiragahitira ndamuzi. Reka nagasiga ubusa. Nyiragahitira se ntabamumenyaho icyo, ubwo wasanga ari we umbuza gushaka. Byashoboka ariko noneho njyewe uraza nta kibazo. Niba unyamaraye kuza ni ukuri. Ese kutambajije amafaranga mfite n'imyaka yanjye, uragira ngo ningera aho ngaho uhite unsubiza iwacu mbura byose nk'ingata imennye? Ubusore urengeje 20. Ntago ari ukuyirenza gusa, ahubwo ndenda gukabakaba mama wawe kubera mfite imyaka 30. Niyo ngiyo noneho amafaranga yo ni menshi kuko nayateruriye rimwe. Ntabwo ari myinshi 30, ndumva ari mike. Nta kibazo, reka rero nza gusa Imana nzakubera umugore mwiza sinzi. Ubwo se papa wawe anywa muri ture? Anywa muritura cyangwa se uruduwire? Oya. None se nk'ucyo uragira ngo nimagera bahite bakunsendera mu maso? Oya, ntabwo babikora. Baransenda aho ngiye hose gushaka, baransenda. Niko nabaye nawe, nta cyizere mfite cy'uko ntameze nk'uri guhungira ubwayi mu kigunda, sibyo? Bangukaye. Murakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Ngo bajye muri RIB se ndajya nta bimenyetso njyanye, ahubwo nyine reka nza nkwereka agahinda ngendana. Ujyana iki? Agahinda ngendana noneho ntabwo ubizi. Iyo ngenda amazi ngenda numva agenda yikomanya nyine, anavuga naho ikirenge nkabona hatose. Uzi ko mperutse no kujya kwa muganga bakampa taransiferi yo kujya ku bitaro bikuru, nahagera nkahura na dogiteri akambwira ngo ikibazo mfite gikomeye, mfite amazi menshi mu mubiri nyine, ngo kereka mbonye ikiyakamura kikayamena akameneka agashiramo. Ndashaka ngize amahirwe nkabona umuntu wayankamurira, urumva kuba igisenzegeri byaba birangiye nanjye nkaba muzima. Ukumva nta kibazo? Ni nyine nta muntu murimo muravugana, mabuja yagiye ku kazi, mpita mugenda runana nyine mwamboka inyuma ndamutibika, ngiye kumubaza icyo turi buze gusamura saa sita, ahita ambwira ngo nasumbwe n'inda, ngo nahihiranya nagira ngo menye ko ndi buze kumusasira mu cyumba, bakaza kuva ku kazi narangije, kubera bari bamaze iminsi nyine barebana y'ingwe na bosi, yatekerezaga ko rero ari buze kumuca umutsi w'umugongo. None nabyibutse bwije nyine mpita ninyabye muri dushe ninjagiraho utuzi, ngeze mu cyumba ndasasa vuba vuba kubera nari nishyize akantu mu mabere k'amabwa nyine k'amafuti, mu guhaguruka karishungura karagwa, nunamye ngo nkayabuze, numva bari kunsasekamo ikintu cy'igipombo, barampomba baramaga, none nkangutse nisanga inyuma y'igipangu. Niba ndi buboneze muri RIB, niba ndi bujye agukupa wa imodoka mbwira cyangwa njye ko wumva. Narinde kukubwira n'ubu nta muntu muri kuvugana, kubera yuko nagiye runana kubera mabuja yari agiye ku kazi, ndamukurikirana ndamubaza ni igiki turi buteka, ahita ambwira ngo nahihiranya nagira ngo menye ko uyu mugoroba ari jye uri buze kumusasira uburiri, bakava ku kazi basanga bukenyemuye. Ubwo ndabonye amasaha yagiye nyine mpita ninyabya muri dushe, mu kuvayo niyambikishwa akayasharupe k'amabwa nyine, noneho ndasasa, maze gusasa mu kugenda ka kasharupe karatakara, nunamye ngo nkatore kubera kari ak'amafuti, numva bahise bansasekamo ipombo, mu gutekereza barampomba, nahise nsinzira rero nkangutse ndi inyuma y'igipangu. None niba ndi bujya kuri RIB, niba ndi busubireyo simbizi.